Kuva umwaka wa Yubile watangizwa mu itangazo ry'Abepiskopi Gatolika mu Rwanda nyuma y'inama y'167 y'inteko rusange y'ihuriro ry'Abepiskopi mu Rwanda yabaye kuva ku wa 26 kugeza ku wa 29 Nzeri 2023, Caritas Rwanda yagiye igira uruhare mu bikorwa bitandukanye birimo ihuriro ry'urubyiruko n'ihuriro ry'umuryango byabereye muri diyoseze za Ruhengeri na Nyundo. Mu rwego rwo gusoza uyu mwaka wa Yubile ku itariki ya 6 Ukuboza 2025, iyi nkuru mbarankuru irabereka mu mashusho n'ubuhamya bikubiyemo urugendo Caritas Rwanda yakoze mu iterambere ry'imibereho myiza n'ubukungu by'abaturarwanda kuva yashingwa mu 1959. Mu 1959 nibwo Abepiskopi Gatolika bashyizeho Caritas Rwanda, ikaba ari umuryango wa Kiliziya Gatolika ukora ibikorwa binyuranye bigamije guteza imbere imibereho y'abatishoboye. Intego yayo ni uguharanira iyubahirizwa ry'agaciro ka muntu kuri buri wese, ikaba ikorera mu gihugu hose binyuze muri Caritas 10 za diyosezi, Caritas za paruwasi 236, Caritas za santrali n'imiryango remezo. Caritas Rwanda a été fondée par les évêques catholiques du Rwanda. Caritas Rwanda yatangijwe n'Abepiskopi Gatolika mu Rwanda mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda 1959. Icyo gihe bari abepiskopi babiri, Kabgayi n'uwa Nyundo, kugira ngo ikemure ibibazo byihutirwa byari byugarije abatishoboye, birimo gutabara abahuye n'ingaruka za politiki mbi yari mu gihugu, guhangana n'ingaruka z'ubukene, indwara, ibiza n'ibindi. Uko imyaka yagiye ihita indi gataha, Caritas Rwanda yongeye ku bikorwa by'ubutabazi, ibikorwa byo kwita ku iterambere risesuye rya muntu binyuze mu mashami yayo atatu, ariyo ishami ryita ku batishoboye, ni naryo shami mu by'ukuri twita umutima wa Caritas Rwanda, ishami ry'ubuzima n'ishami ry'iterambere. Caritas Rwanda yemewe ku mugaragaro nk'umuryango udaharanira inyungu mu mwaka w'1962, iba umuryango utari uwa leta mu mwaka w'2012. Twakongeraho kandi ko kuva mu mwaka w'1965 Caritas Rwanda yabaye umunyamuryango wa Caritas Internationalis, ni ukuvuga Caritas mpuzamahanga, ihuriro rya za Caritas 162 z'ibihugu byo ku isi. Nyuma y'imyaka 125 ibanje imaze igeze mu Rwanda, twishimira ko Caritas Rwanda ikomeje gufasha abanyarwanda mu rugendo rw'ubudaheranwa no guharanira iterambere rya muntu kandi risesuye. Caritas Rwanda ikora ibikorwa byayo binyuze mu mashami atatu yavuzwe, hakiyongeraho ishami rya 4 ari ryo ry'ubutegetsi n'icungamutungo rishinzwe imicungire y'imari ndetse n'ibijyanye n'ubuyobozi. Abayobozi b'aya mashami uko ari 4 barasobanura ibikorwa byayo. Le département des œuvres socio-caritatives se trouve au centre. Ishami ryita ku batishoboye niryo shingiro ry'ubutumwa bwa Caritas kandi niryo ryavutse mbere y'ayandi. Ibikorwa byo muri iri shami binyura muri serivisi 3 z'ingenzi, arizo ubukangurambaga n'amahugurwa, ubutabazi no gutabara abahuye n'ibiza. Muri serivisi y'ubukangurambaga n'amahugurwa harimo ibikorwa bihamagarira abantu kubana mu rukundo rwa kivandimwe no kwita ku batishoboye bose nta kuvangura. Abakene nabo bakangurirwa kumenya ubushobozi bifitemo kugira ngo bivane mu bukene biteze imbere. Iri shami kandi niryo ryita ku buryo bwihariye ku gufasha abantu kubana mu bwiyunge no mu mahoro. Ubukangurambaga n'amahugurwa bikorwa n'abakozi n'abakorerabushake, bagenda bagasanga abantu aho bari muri sosiyete, mu mashuri makuru n'amato, muri za seminari nkuru n'ahandi. Ibi byose bikorwa binyuze mu bitangazamakuru binyuranye, byaba ibyanditse, radiyo na televiziyo. Ikiba kigamijwe muri byose ni ugukangurira abantu inshingano zo kwita ku bavandimwe bacu batishoboye, guteza imbere cyangwa se kubungabunga agaciro Imana yabaremanye. Yesu atubwira ko tuzabahorana, mu yandi magambo Yesu tuzamuhorana muri bo. Serivisi y'ubutabazi ishinzwe gufasha mu buryo bufatika abakene n'abatishoboye b'ingeri zinyuranye nta kuvangura. Serivisi yo gutabara abahuye n'ibiza ishinzwe guhugura abakozi n'abakorerabushake ku bijyanye n'uburyo bwo gukumira ibiza ndetse n'uburyo bwo gutabara byihuse abahuye n'ibiza bakoresheje ubufasha bufatika
n'ubwo kubaba hafi mu ihungabana bahura naryo. Ubu butabazi Caritas Rwanda ibukora mu gihugu imbere ndetse no mu bindi bihugu. Ubufasha Caritas yahaye abakene muri iri shami ryita ku batishoboye bwabafashije kugera kuri ya ntego yo kubasubiza agaciro baremanywe no kugira ubuzima bukwiye ikiremwamuntu. Ingero zifatika ni iz'abantu bashimira Caritas ko yabatuje aheza, abashimira inkunga bahawe mu gihe cy'ibiza, abakuru n'abato bafashijwe kwiga, abageze mu zabukuru bafashwa n'abakristo gukomeza amizero, cyane cyane abari mu ngo z'abihaye Imana, imfungwa n'abagororwa, impunzi n'abimukira n'abandi batereranwa na sosiyete. Twari mu tuzu duto cyane, imvura iyo yagwaga byabaga ngombwa ko mu gihe hise ndaha nk'amazi nkayasubiza hanze nyine. Njya numvaga bitanashoboka, ngiye kubona mbona bari koga, ese buriya kuko iranzi izaba iyanjye. Ubwo noneho imaze kuzura tubona turayitashye, numva nyine n'ubuhamya nashima. Mwaratwambitse turambaye, turi mu makode, mwaradukodeshereje. Caritas yatubaye hafi, nubwo mwavuze ngo nubwo twaraduke iratureze. Harimo muri 2007 Caritas yakomeje kugenda ifasha n'ibikoresho, ndangije primaire ngiye secondaire ikanyishyura na minerivare. Hari n'ahandi hantu nabaga nkiri mutoya cyari ikigo gifasha imfubyi, abo nabo naje kugirirwa ubushobozi. Mu mwaka ushize nishyuriye abana ishuri, abana bagera kuri 15. Nabonaga abandi biga bakajya no mu dutsinda, abandi bakajya mu mahugurwa, basanga ngiye ndareba ibintu sinzi n'ibyo ari byo, ukaba wajya no mu itsinda bakaba banakuringanya n'udufaranga. Ariko iyo umaze kumenya gusoma no kwandika, burya ahantu hose unyura n'ahantu wanyura no ku cyapa utekeye kirajya hanaha. Icyo gihe nyine twigaga kwandika inyuguti, tukiga kubara, umwe nk'igitabo nagisoma, cyangwa kimwe nuko n'ubwongereza nka message yara kuri telefone nayisomera. Naje ishapure nini ngaraga nako kadoda, nzara yishe kandi ibyo biriho ntabasha kurya pe. Angeza hano rero dore sanga igitanda ngiki, sanga amashuka ngandi, shaka ibintu birahari, ibikoma nk'iki. Reka barabaje baranyondora bona kujyana ku mazi, ubundi ntibari kunjyana ngo bikunde. Barabaje barangaburira, baranyogosha, baransiga, baranogeza, inkwi ndataraka. Baza ari abantu 20 baradusura, umuntu bagenda bamusurisha 5,000. Shize iminsi baragaruka, haza ababikira na padiri nabwo aradusura, agenda dusurisha 5,000. Ubucuruzi nabutangiye nyuma y'uko mbonye inkunga ya Caritas. Mbonye inkunga niko kuduha amahugurwa, turatangira turakora nk'abandi bose. Mbere se yuko ubona inkunga, ubuzima bwari bumeze gute, imibereho yari imeze gute? Imibereho ni ya indi yari iciriritse, isaba umuntu gupfa agasabya buri munsi kugira ngo ubashe kuba woramuka. Imirire yo ni nka rimwe ku munsi. Mu itsinda twizigama guhera ku 2,000 kugeza ku 10,000, uretse ko hari n'abayarenza nyine bitewe n'uburyo uba wakoze. Nayo umushinga wo tugabana ubushize nabonye 1,240,250. Twebwe ducuruza imbuto twunguka mu bintu bijanye wenda n'igihe, nko mu kwezi hari igihe wenda dushobora kunguka nk'igitanu. Departement santé de la Caritas Rwanda, ishami ry'ubuzima rya Caritas Rwanda rifite ubutumwa bwo guteza imbere urwego rw'ubuzima hagamijwe ko buri wese agerwaho na serivisi z'ubuvuzi zidahenze kandi zifite ireme, hagamijwe kandi kurengera ubuzima, kurwanya no kuvura indwara ndetse n'ubuvuzi bw'isanamitima, byose bikaba bikorwa hashingiwe ku mahame n'imyemerere ya Kiliziya Gatolika. Ishami ry'ubuzima rero rifite serivisi enye z'ingenzi, arizo: iya mbere, ishami rishinzwe guhuza ibikorwa by'ubuvuzi y'amavuriro ya Kiliziya Gatolika ku rwego rw'igihugu. Iya kabiri ni ishami rishinzwe kwirinda no kuvura indwara zandura n'izitandura. Iya gatatu ni ishami rishinzwe imirire myiza n'iterambere ry'abana bato. Iya kane ikaba ishami rishinzwe guteza imbere gahunda yo guteganya imbyaro hakoreshejwe uburyo bwa kamere.
ishami ry'ubuzima ryagiye ryubaka cyane cyane nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994. Habaye igihe twakwita cy'ubutabazi, kikaba cyari igihe cy'imyaka 3 cyo gusana no kubaka ibikorwa remezo by'ibigo by'ubuvuzi bya Kiliziya Gatolika ku bufatanye na za Caritas zo ku mugabane w'i Burayi, arizo nka Caritas Italy, Caritas Espagne, Caritas Austria, Secours Catholique France na Caritas Australia. Ubufasha kandi bw'inzobere bwatanzwe na Caritas Italy ku kigero cya 80% y'inkunga batanze. Kuva noneho mu mwaka w'1998 inama nkuru y'abepiskopi Gatolika mu Rwanda yeguriye Caritas Rwanda ishami ry'ubuzima ngo ikore ubuhuzabikorwa bw'inzego z'ubuzima za Kiliziya Gatolika ku rwego rw'igihugu. Ubutumwa rero bwahawe Caritas Rwanda mu rwego rw'ubuzima no guteza imbere gahunda zose zigamije kubungabunga no guteza imbere ubuzima kandi zishingiye ku myemerere n'amahame ya Kiliziya Gatolika. Mu rwego kandi rwo gukomeza kunganira leta muri gahunda yayo yo kwegereza serivisi z'ubuzima abaturage, kugeza ubu Kiliziya Gatolika ifite ibitaro 7 byo ku rwego rw'akarere n'ibitaro 4 byihariye ari byo mu ndimi z'amahanga bavuga specialized cyangwa se specialized hospitals. Ifite kandi ibigo nderabuzima 110 biri mu turere twose tw'igihugu. Hari n'amavuriro y'ibanze agera kuri 118 ari mu mbago z'ibyo bigo nderabuzima. Hakaba kandi hari urwego rw'abajyanama b'ubuzima bakorana umunsi ku munsi n'ibyo bigo nderabuzima. Kiliziya Gatolika kandi ifite amashuri yisumbuye na kaminuza byigisha abaforomo n'ababyaza ku rwego rwa A1 na A0. Ibyo bigo tubisanga muri diocese ya Ruhengeri, ya Butare, Kabgayi, muri Arkidiocese ya Kigali. Mu rwego rw'imikorere kandi n'imikoranire n'izindi nzego, Kiliziya Gatolika ifitanye amasezerano na leta y'u Rwanda binyuze muri Minisiteri y'Ubuzima ateganya uburyo bugenwa n'amategeko ajyanye n'ishingwa, ishyirwa mu bikorwa, icungwa n'ubufatanye kandi hagati ya Minisiteri y'Ubuzima na nyiri ikigo cy'ubuvuzi gihabwa inkunga na leta. Bien sûr avec le propriétaire de cette formation sanitaire agréée. Ibyagezweho mu ishami ry'ubuzima ni byinshi, ariko ubuhamya bukurikira bugaragaza ibijyanye no kwigisha abantu imirire myiza, guteganya imbyaro hakoreshejwe uburyo bwa kamere no kwita ku bantu bafite indwara zandura n'abafite ubumuga. Uburyo bwa kamere bwo guteganya imbyaro burenze bumwe kuko bugera uburyo 8. Hose rero mu maserivisi dukora ubukangurambaga. Ubwo rero nyuma y'ubukangurambaga tunasura n'ingo zikibyara, tukababwira serivisi y'ubusugire bw'ingo, tukababwira guteganya imbyaro muri rusange. Ikimenyetso nyamukuru cy'ibi ngibi ni biriya byo kwigenzura. Kwigenzura nibyo biguha kuvuga ngo mwakora imishyikirano cyangwa se ntimuyikore. Urumva bisaba kubyumvikanaho muri babiri, cyari kuvuga ngo ni ibyanjye njyenyine cyangwa ibyiwe. Akenshi bigora abadamu, ariko iyo umugabo mwagiye inama mu kumvikana akagufashamo, nk'ubu kwiga turazana akamenya icyo ngomba n'icyo ngomba kwirinda. Umwana yaje kugera hano asanga twese turimo turapima hano. Ndakubwiza ukuri ababyeyi bose yahavuye bavuga ati uyu mwana byarangiye neza. Yaje afite ibiro 6 n'amagarama, ariko uyu munsi urebye byibura ageze ku biro 9. Et nous comme église, nous y participons comme partenaires de l'État. Évidemment, nka Kiliziya Gatolika dufatanya na leta. Caritas rero dufite ubutumwa bwo kwita ku bantu babana n'ubwandu bw'agakoko gatera sida. Imbogamizi duhura nazo, iya mbere irebana n'imyumvire ifitwe n'abantu benshi baha akato ababana n'ubwandu bw'agakoko gatera sida. Indi mbogamizi irebana n'imiryango ifite amakimbirane. Iyo umugore ari ubana n'ubwandu, umugabo ntamufasha muri uru rugendo ngo amube hafi, cyangwa se baba bafite abana, amakimbirane bafite ntatume babitaho. Mu kazi kacu ka buri munsi nk'abapadiri, abakozi ba Caritas cyangwa ba paruwasi, tugerageza gufasha abantu nk'abo kugira ngo bahindure imyumvire. Ariko akaba ari njyewe umudamu ufite virusi itera sida, umugabo ibisubizo bidahuye. Ayo matsinda rero tuyajyamo, noneho nshishikariza umutware kugira ngo tujyane muri ayo matsinda, ahahuye n'abandi bantu bahuje ibibazo ariyakira. Hari n'icyadufashije no gusenga, ujya no gusenga Imana
yafasha naho ubundi nari ntangiye kugira umwuka mubi. ino santere ya Saint François nahageze umwana ari muto cyane afite umwaka umwe n'igice atazi kwicara, ariko nshimiye Imana ko nahageze umwana ageze mu gihe cyo gutera intambwe. Ishami ry'iterambere rikorana n'ibyiciro byose by'abaturage mu kubateza imbere. Ibikorwa by'iri shami byibanda cyane cyane mu gufasha abahinzi n'aborozi bibongerera ubushobozi mu gukora ubuhinzi n'ubworozi bubungabunga ibidukikije. Ibi tubigeraho akenshi twifashishije amahugurwa, ingendoshuri, gutanga inyongeramusaruro ndetse no kubahuza n'isoko. Uretse kongera umusaruro w'ubuhinzi n'ubworozi, tunafasha abafatanyabikorwa mu kongerera umusaruro agaciro. Ibi bibafasha kongera umusaruro ndetse no kubona inyungu ihagije. Ibi bikorwa byunganirwa kandi no kubafasha kwibumbira mu matsinda yo kuzigama no kugurizanya. Aya matsinda abafasha kwiteza imbere mu bukungu, kubona inguzanyo no kongera ubushobozi bwo guhangana n'ibibazo by'imibereho, kuko ayo matsinda yose agira ikigega cy'ingoboka gifasha mu gihe hari uhuye n'ibibazo bitunguranye nk'uburwayi cyangwa ibiza byashoboraga kumusubiza inyuma mu rugendo rw'iterambere. Ishami ry'iterambere nanone rikorana bya hafi n'abikorera hagamijwe gufasha urubyiruko kubona imirimo myiza kandi irambye. Ibi tubigeraho tunyuze cyane cyane mu kubafasha kwiga imyuga cyangwa se imenyerezamwuga nka bumwe mu buryo bwo kugabanya ubukene n'ubushomeri mu rubyiruko. Nyuma y'amahugurwa, bamwe bahanga imirimo ijyanye n'ibyo bahuguwemo, abandi bagahuzwa n'abashobora kubaha akazi. Ibi bikorwa rero binyuranye byose bihuriza ku gufasha abafatanyabikorwa shingiro gusubirana agaciro baba barambuwe n'ubukene no kugira uruhare rwuzuye muri gahunda z'igihugu, aho kubaho bateze amaboko cyangwa bategereje ubufasha. Mu ishami ry'amajyambere abantu bafashwa kubona imbuto nziza n'icyororo mu bijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi, kwegerezwa amazi meza no kuyakoresha neza, gufata neza ubutaka binyuze mu gutera ibiti, gutunganya umusaruro ndetse no guteza imbere kwikorera ku rubyiruko rwo mu cyaro. Twashyize ikigega mu kigo cya Groupe Scolaire Manji, ariko dutekereza yuko mu nkengero z'icyo kigo hari n'abaturage bandi bakeneye amazi. Twavomaga mu kabande piriya twatuma y'abana bagatinda, baba bari bujye no ku ishuri mu gitondo bikarangira bakerewe, ariko amaze kuza ntabwo bongeye gukererwa. Turi mu gihe cy'impeshyi rero imyaka iba ikeneye amazi, twuhira mu gitondo tukongera kuhira ku mugoroba. Twebwe twaragiye turakora pinyeri nk'uko bisanzwe, ibiti bimaze gukura twarabijyanye ndetse itangazo ryabayeho mu mudugudu wose, na babandi batabashije kuba muri 200 baragiye baratera. Intaba barazareze ko zera vuba, noneho kariyandera tuvanga n'imyaka, ubu umuntu ufite ihene aragenda agakokora agahereza itungo. Uruganda dufite ni imashini zisya ibigori, nyuma y'uko iki kigo cya Sefapak ubwacyo kihingira ibigori kandi umusaruro ukaba ukeneye gutunganywa, hari imashini zishinzwe kubyumisha, hari indi mashini nanone ishinzwe guharura ibigori kugira ngo akawunga kazaze kameze neza kandi katarimo ibishishwa by'ikigori. Noneho kugira ngo tubone ifu nziza, hari indi mashini ya nyuma ariyo isya, imenyerewe cyane abantu bakunda kubona isya, ubwo niyo itunganya iyo fu. Bakanguye ibitekerezo byanjye, natangiriye ku biro 4, nkagenda ngasanga umuntu nkawe nkamubwira nti tuziranye nko mu bo dusengana b'Abadiventiste, nkamubwira nti mwanguriye tofu ko nkora tofu, batukora tofu nti cyane tofu nziza nti ni nziza, bakangurira. Usibye iyi butike mfite, nabonye base nyikuye mu mushinga kubwo gukora no kwitinyuka, ngira umugisha n'Imana ibimfashamo, mbona ikibanza nakiguze $6,000,000. Nakemera nkarya duke ariko nkazamura ubwizigame ku buryo mu kwiguriza nabona business yanjye iri kujya hasi, nkaba nakiguriza amafaranga nkongera. Nanjye rero muri paruwasi ya Mashyuza naje gutoranywa umwe mw'abo bana, hanyuma dutangira twigishwa imashini ku bufatanye na Caritas. Noneho aho kurangiza baduha ibikoresho, ariko
ntabwo byari bidukwiye uko twari ugusaranganya. Uko Caritas Rwanda yagendaga yaguka mu mutungo ndetse n'abafatanyabikorwa biyongera, mu mwaka wa 2010 hashyizweho ishami rishinzwe ubutegetsi n'imari kugira ngo ricunge neza umutungo w'amafaranga, abakozi n'ibikoresho, ndetse no gutekereza ku ishoramari rigamije kongera umutungo bwite w'ikigo. Iri shami ryafashije mu gukusanya ubushobozi binyuze mu gupiganira imishinga itandukanye, bituma habaho kugirana ubufatanye n'abaterankunga batandukanye barimo Leta y'u Rwanda, Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Umuryango w'Ubumwe bw'Ibihugu by'i Burayi, HCR, World Vision, Plan International na Caritas zo mu bindi bihugu ndetse n'abandi. Ishami ry'ubutegetsi n'imari rifite uruhare rukomeye mu gukusanya ubushobozi mu gihugu hagamijwe kubaka Caritas Nyarwanda. Mu kwezi kwa munani mu gihugu hose hakusanywa inkunga igashyirwa mu kigega cy'ukwezi k'urukundo n'impuhwe kigoboka abagizweho ingaruka n'ibiza. Abakozi ba Caritas ku nzego zose hamwe n'abakozi b'ibigo byayo by'ubucuruzi nka Centenary House na Librairie Caritas batanga inkunga buri kwezi mu kigega umusemburo wa Caritas Nyarwanda. Ubu bukangurambaga kandi bukaba buteganijwe kwagurirwa mu zindi nzego za leta n'izigenga. Mu rwego rwo kwigira, Caritas Rwanda yubatse inzu y'ubucuruzi yahawe izina rya Centenary House ndetse n'inzu nto zo guturamo zikodeshwa. Yashoye imari mu bucuruzi bw'imitako ndetse n'ibihangano by'ubugeni, ibitabo n'ibikoresho byifashishwa mu mashuri no mu biro bigurishwa na Librairie Caritas. Caritas yaguze imigabane mu bigo by'ubucuruzi aribyo Rimu na Sodari. Binyuze mu micungire inoze iciye mu mucyo ndetse no kubahiriza amategeko agenga imicungire y'umutungo, hamwe n'igenzura ry'imbere ndetse n'irikorwa n'abagenzuzi bigenga bikorwa neza, iri shami rikomeza kugira uruhare rukomeye mu bufatanye n'abakorana na Caritas Rwanda bose. Kiliziya Gatolika ibinyujije muri Caritas yabaye inkingi yo kwishingikirizaho no kugarurira icyizere abantu batabarika mu Rwanda. Ubwitange bwanyu budacogora mu kwita ku mibereho y'imiryango cyangwa abantu batishoboye, baba abaturage cyangwa impunzi, ubufasha muha abantu bahuye n'ihungabana ry'imibereho n'ubukungu ndetse n'ibiza ni ibintu bishimishije byo kubigiraho. Caritas icyo tubashimira cya mbere ni ukuntu mwazanye ubu bufasha ariko mugashyiraho umurongo wo kwibumbira mu matsinda ndetse n'ubuyobozi bw'inzego z'ibanze tukabasha gukurikirana ya matsinda yibumbiyemo ba bantu bityo bakarushaho gukomeza kwiteza imbere. La mission de Caritas qui consiste à servir. Ishingiro ry'ubutumwa bwa Caritas ngo kwita ku batishoboye ni ivanjiri y'urukundo ya Yezu Kristu atwigisha. Kuba Kiliziya Gatolika mu Rwanda yizihiza yubile y'impurirane imyaka 2025 yo kwigira umuntu kwa jambo ndetse n'imyaka 125 ivanjiri igeze mu Rwanda, byatubereye umwanya wo kwishimira ibikorwa byose Caritas yakoze mu myaka 66 imaze ishinzwe mu Rwanda. Muri iki gihe cyo gushimira Imana, turashimira kandi guverinoma y'u Rwanda n'abandi bafatanyabikorwa bagize uruhare mu bikorwa twagezeho. Bafatanyabikorwa bacu turabizeza ubudahemuka n'ubunyangamugayo mu mikoranire hagati yacu. Tuboneyeho kandi umwanya wo kubasaba gukomeza kudushyigikira mu butumwa bwacu bwo kugeza inkuru nziza ku bakene, ku bakandamizwa, ku batagira kirengera, mbese kuri abo bose Yezu Kristo ubwe yisanisha nabo. Murakoze, turabashimiye.